Yes, reka twongere tubasuhuze inshuti bavandimwe mu mudukurikirana muherereye hirya no hino ku migabane igize isi yose. Lucky TV One isoko y'ibyiza tubagira hirya no hino tukabategura ibiganiro bigiye binyuranyuranye cyangwa se bigiye bitandukanye. Twibanda kuri politiki, imyidagaduro, iyobokamana ndetse n'ibindi biganiro byose bigiye bitandukanye. N'ahandi wabisanga usibye kuri Lucky TV One isoko y'ibyiza. Kanda subscribe kandi notification kugira ngo nitujye dushyiraho ikiganiro ujye uhita ukibona nta ngorane cyangwa se bitakuvunnye. Uyu munsi rero kuri iyi mihanda yacu turimo ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatatu mwaka 2023. Mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi turaza kugaruka ku nkuru irimo iraca ibintu cyangwa se ku nkuru irimo irahitinga hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, social media zigiye zitandukanye, haba Twitter, Instagram, YouTube, Facebook ndetse n'ahandi henshi hagiye hatandukanye. Harimo haracicikana inkuru idasanzwe cyangwa se amafoto adasanzwe y'umukobwa. Uyu nguyu akaba ari umugore cyangwa se akaba ari fiance w'umuhanzi icyamamare The Ben. Amafoto yagiye acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye na y'uyu mukobwa mu by'ukuri yiyogoshesheje inyogosho idakunze kogoshwa cyangwa se idakunze gukoreshwa n'igitsina gore cyangwa se abakobwa, ubundi umusatsi cyangwa se mu gihe usanga abagore benshi cyangwa se abakobwa benshi bashakisha uburyo ki bagira umusatsi mwinshi, ariko uyu mukobwa yaje gukora ibinyuranye n'ibyo bitandukanye cyane. Yiyogoshesha igipara cyangwa se icyo bita agakumbu. Iyi ngingo akaba ari inyogosho ikunda kogosheshwa cyangwa se ikunda kwiyogoshesha abagabo cyangwa se abasaza. Uyu mukobwa rero watunguye abantu benshi bagiye batandukanye, abafana be ndetse n'abantu benshi bagiye batandukanye, cyane ko uyu mukobwa ari umukobwa wamenyekanye cyane cyangwa se ari umukobwa wanditse izina ndetse akaza no kuba barasezeranye n'umuhanzi w'icyamamare uzwi cyane, uyu ngo akaba ari The Ben. Uyu mukobwa kuri Instagram ye yaje gupostinga video asa n'uwishimye cyangwa se agaragaza ibyishimo by'uko atewe ishema n'uko ameze ubungubu cyangwa se atewe ishema n'uko yiyogoshesheje. Amafoto yagiye apostinga kuri social media ze zirimo Instagram, abafana be cyangwa se abamukurikirana ku rubuga rwe rwa Instagram bagiye bagaragaza amarangamutima agiye atandukanye cyangwa se bagiye bavuga ibyinshi bigiye bitandukanye kuri iyi foto cyangwa se kuri aya mafoto yagiye akicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Uyu munsi rero kuri Lucky TV One turaje tugenda tubasomera zimwe muri comment zagiye zitangwa cyangwa se zagiye zivugwa n'inshuti ze cyangwa se abafana be. Hari abagiye bamushima, hari abagiye bamunenga, hari abagiye bavuga byinshi bigiye bitandukanye kuri aya mafoto mu by'ukuri ya postinze kuri we agaragara ko mu by'ukuri abyishimiye cyangwa se ayishimiye, mu gihe abafana be cyangwa se abamukurikirana kuri Instagram ye bagiye bagaragaza amarangamutima agiye atandukanye. Niyo mpamvu uyu munsi rero tugiye kubasomera zimwe muri comment zagiye zitangwa n'abantu benshi bagiye batandukanye, turebere hamwe ese mu by'ukuri abantu cyangwa se abafana be bakiriye gute aya mafoto uyu mukobwa yagiye postinga ku rubuga rwe rwa Instagram. Turahera rero kuri comment zinyuranye nyinshi cyane, comment ni nyinshi nk'uko mugenda mubibona mu by'ukuri zitandukanye, aho abantu bagiye batanga ibitekerezo byabo bigiye binyuranyuranye cyangwa se ibyiyumviro byabo kuri iyi foto, cyane cyane ko uyu mukobwa ari icyamamare, buri kantu kose aba akoze cyangwa se akantu agaragaje ni ngombwa ko gihita gahita gahitinga cyangwa se gahita agasakara hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Hari uwanditse avuga ati icyo bita kwiyakira cyangwa se icyo bita kwiyakira, sinzi uko nabisobanura, ariko ni nk'uko yavuze ati icyo bita kwinezeza cyangwa se kwiyitaho cyangwa se kwimenya uko uri kose cyangwa se kwiyakira, murabyumva ni Ikinyarwanda. Naho uyu nguyu we yagize ati umusatsi w'abagore cyangwa se umusatsi w'abakobwa niryo shema ryabo cyangwa se nicyo cyubahiro cyabo. Angana nawe yakageze ati mu by'ukuri kuba wikuyeho umusatsi ni nk'aho wakikuyeho icyubahiro cyawe cyangwa se nk'aho wakikuyeho
ishema ryawe ariko kuri we mu byukuri ndakeka ko atari ko abitekereza. Haruni na wagize ati sha uyu mukobwa ufata uyu mwanzuro uburya yanafata igihugu wenyine pe. Izi ni komentari z'abantu bagiye banyuranyuranye cyangwa se bagiye batandukanye mu byukuri bishatse kuvuga ko umukobwa ufata umwanzuro wo kuba yakwikuraho umusatsi cyangwa se ko yakwiyogoshesha muri ubu buryo akiyogoshesha inyogosho imeze itya, ati uyu mwanzuro wafatwa n'abantu bamwe baba bafite imitima ikomeye cyangwa se wafatwa n'abantu baba badasanzwe. Ati wewe ufata uyu mwanzuro wafata n'igihugu ubwawe wenyine. Undi nawe yagize ati uyu se arasa na gatwe wagira ngo avuye muri Shaolin Temple. Ibi ni ibitekerezo by'abantu bigiye binyuranyuranye. Uyu nawe yagize ati uyu nguyu nawe se arasa n'uvuye muri Shaolin Temple. Shaolin Temple abantu benshi cyangwa se abatabizi cyangwa se abatazi ni abantu mu idini rya Shaolin Temple, ni abantu bakunze kwiyogoshesha igipara cyangwa se ni abantu bakunze kuba bazwiho kutagira umusatsi cyangwa se bakunze kuba bazwiho kudatunga umusatsi. Dukomeza rero tuwasomera komenti z'abantu zigiye zitandukanye bagiye batanga kuri social media cyangwa se ku rubuga rwe rwa Instagram, aho yapostinze aya mafoto abantu bagiye batanga ibitekerezo ari benshi cyane bagiye batandukanye. Uyu nguyu yagize ati ngo next level depression haircut nako bald cut. Uyu nguyu nawe ni uko abyumvamo. Undi nawe yagize ati African beauty, ati ubu nibwo bwiza bwa Afurika cyangwa se ubu nibwo bwiza bw'umwari w'umukobwa cyangwa se ubu nibwo bwiza bw'umwana w'umukobwa w'umunyafurika. Nimugerera abandi bagiye batanga ibitekerezo byinshi bigiye bitandukanye bagira bati uyu mukobwa ko yafashe umwanzuro umaze utya akaba yakibasha kwikuraho uyu musatsi, uyu mukobwa ariyizeye neza cyane aziko nta cyatuma ubwiza bwe cyangwa se nta cyamu uko ubwiza bwe buri cyangwa se uko yavutse nuko ameze nta cyamuhesha ubwiza kuruta uko yavutse ameze. Yaba yisize makeup cyangwa se yaba afite umusatsi umeze ute, byose kuri we ni kimwe. Kuba afite umusatsi ubwiza yakagombye kuba afite umusatsi ni nabwo bwiza afite kuba ntawo afite. Ibi ngibi benshi bakaba bagenda babishidikanya bashaka kugaragaza ko uyu mukobwa yashatse kwereka abantu ko ubwiza bw'uyu mukobwa ari ubwiza karemano cyangwa se ari ubwiza za kavukire ntacyatuma cyangwa se nta kintu kimwe kimuriho muri ibi bakobwa bakunze kwishyiraho birimo ibya makeup bimwongerera ubwiza. Yashatse kugaragaza ko ubwiza bwe ari ubwiza karemano cyangwa se ari ubwiza budashyirwaho ama makeup cyangwa se gutongerwaho imisatsi n'ibindi byose, kandi koko mu byukuri nk'uko bigaragara uyu mukobwa ni mwiza pe. Guys, ibi ni byo birimo birahitinga cyangwa se ibi ni byo birimo biraca hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye kuri social media zigiye zitandukanye. Ese umukunzi we The Ben, umuhanzi The Ben yabivuzeho iki? Uyu muhanzi nawe The Ben abantu benshi barabategereje ko agira icyo yavuga kuri iyi mafoto, kuri aya mafoto cyangwa se kuri izi post uyu mukunzi we yabashije gupostinga. Ariko umukunzi we nawe yapostinze agaragaza ko mu by'ukuri ntacyo bimutwaye cyangwa se yapostinzeho imitima, nta kindi kirenze yavuze we yashyizeho imitima ibiri igaragaza ko uyu mukobwa amwemera cyane cyangwa se amukunda cyane. Ngayo rero nguko ibintu byo birimo birahitinga hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ciao ciao.